ayiwe mwana yanjye, kuko Imana idufashe. Kasha nahita amubona koko, kasha niba agiye kubona Yannick, none ibintu bigiye kugorana mwana yanjye. Noneho turabifata dute? Kwari tugize amahirwe bari bahageze bagiye kumureba, none kasha ahise amugwaho. Ese mana nta kibazo kiri bubemo hano koko? Imana idufashe kasha amubone, ndetse n'abariya bamugezeho bari hafi kumugeraho, kuko n'undi kasha muramuzi ubugome bwe. Ariko se ntabwo ashobora kumwoshya akamujyana ahandi hantu akongera akamushimuta mbere y'uko bariya bamubona? Ya uko biri gukomeza kugorana, uko filimi iri kugera ahantu tukumva turababaye, uko iri kudukura umutima tukumva dufite ibibazo bigoranye cyane, uko iri kuntera ubwoba cyane, ni nako filimi iri kuryoha. Uko ndi kugenda numva nyine inteye ubwoba, uko ndi kugenda numva nkanzwe, uko ndi kugenda numva mfite ikibazo mvuga ngo biri bugende bite, niko na filimi iri kugenda indyohera, niko na filimi iri kugenda inyinjira, niko ndi kugenda numva noneho bwa buryohe bw'iyi filime, niko ndi kugenda noneho mfeelinga ya filime neza cyane, my heart. Agusa respect to Kiraman Empire, aka kantu gateguwe neza cyane, aka kantu bagateguwe neza, ariko nyine kakantu, ariko nyine harimo akantu kambabaje. Mana yanjye, mana yanjye, kasha ambabarire ayobe, kasha mbarire abe yibagiwe akantu nabone Yannick. None se mana yanjye, noneho ko leta bisubira irudubi, noneho kasha namuyobya agahita mujyana, bano bikarangira batanamubonye, bisobanuye ngo bishobora no kurangira iyi filimi ikarangira tutabonye Nyambo ndetse na Chris babonye Yannick, kuko bashobora kujya kureba aho yari ari gucururiza bakamubura, bakamushaka bakamubura burundu. Kubera iki kasha yamujyanye? Yahise ayongera arabugira ute? Yahise yongera aramujyana, kuko Yannick mwibuke ntabwo yibuka kasha. Kasha rero amuhingutseho. Ese nimba kasha agiye guhinguka kuri Yannick kandi Yannick akaba atibuka kasha, ntabwo mwise mwikangamo koko? Awi, misengira ubwoba. Ese mana umfashe kasha nahita amenya Yannick ahita amunyuraho, kuko aramutse amumenya ibintu byahita bisubira irudubi, ibintu byahita bihinduka. Mana yanjye dufashe, kuko mana yanjye namubona ibintu birahita bihinduka, arahita amuyobya, kuko Yannick ntabwo yibuka ko ari kasha amukoreye ubugome. Ikindi kasha araza yahindutse, kasha noneho we aramwibuka neza, azi n'ibyo yamukoreye, arongera amuyobye. Byashoboka ko Chris na Nyambo badashobora no kumubona, ahagera hariya bakamubura, bajya kumushaka ahantu acururiza ibisheke bakamubura. Nyambo muramubona nyine ukuntu ashyira mu bwenge bwinshi, arimwa asistizinga avuga yuko atari Yannick, bishobora kurangira Yannick atagize ute, atabonetse. Reka musuhuze mwenikaze wukunda The Manifest TV, murarikira kora subscribe, uri mutarayikora share, like, comment kuri The Manifest TV. Mu by'ukuri ndagusabye mu izina rya Justin Mind, mbere yuko wumva aka kantu, niba utari wakora subscribe banze urebe hejuru ko wayikoze, then uhite uyikora kugira ngo ibintu byacu bikomeze bigende neza cyane, kandi dukomeze dusharinge more information with you. Ndagusabye banza ukore subscribe, make sure ko wayikoze. Nusanga waramaze gukora subscribe ibintu ni sawa cyane, nusanga utari wayikora ubanze uyikore kugira ngo nyine ibintu byacu bikomeze bigende neza cyane, kandi dukomeze tugendane nawe gatanu, kandi dukomeze tugendane nawe umurongo ku wundi kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Ndabakunda cyane, namwe murankunda. So rero kora sabu ni ukuri, ndabikwisabiye, mbigusabye mbikuye ku mutima, niba utari wayikora, ndetse ugibuka gushyiraho comment, ndetse ushyireho na like kugira ngo tubone yuko ibintu byacu ubikunda, kandi tubone yuko ukunda The Mindfest TV. Mu ijwi rya The Mindfest TV ndabigusabye kabisa, kora subscribe. Bishobora kurangira Yannick atabonetse no mu gice gikurikira mukamubura. Kubera iki? Kasha namubona akabikora faster faster, agahita yongera akagira ute, agahita yongera akamushimuta. Mana yanjye, ibintu noneho dore ngo ibintu birabika, kandi twari tuzi ko bigiye kuryoha, dore ibintu ngo biragera ahantu habi, twari tuzi ko bigeze aheza, dore ibintu ngo biraba bibi, twari tuzi ko bigiye kuba byiza, dore ibintu ngo birahinduka, twari tuzi ko bigiye kuryoha. Mana yanjye dufashe kasha, wenda munyuri hari kuri phone nka kuriya tumubonye. Gusa nari nishimye mvuga ngo cyucyuri abajyanyi wabo wabijiyo bija barahita bahura na formina cyangwa bijiyo bija babwire kuri kose, ariko uriya papa wa kasha iyo yemera yabanza akamunyuza ahantu ari gucururiza ibisheke ko se mana. Nanone rero iyi filimi yahise ihinduka, ibaze noneho ko nyiri hari amazu bijiyo bija bamo ari aya papa wa kasha. Mana yanjye, dore filimi ahantu rero ihise ihindukira, ahantu ibintu bigiye kugoranira. Burya kumbe uriya mama wigira kuriya ni mama wa kasha? Ese murabona yuko imico uriya mama afite ari nayo kasha afite?
Ese murabona yuko burya kasha afite uwakurikiza? Mana yanjye, ibintu noneho bihise bimbihira. Twese Imana idufashe, abakunzi ba My Heart, kasha n'ababonye Yannick nicyo kibazo gihari. Ibindi byose nari nabikunze filimi radio, ariko ku mpera zayo birambabaje cyane kuba kasha agiye kunyura kuri Yannick. Mana yanjye udufashe, kasha komeza ari kuri telefoni, nayite ku bya Yannick kuko namubona ibintu bireta bihinduka. N'abari bavuye mu mujyi baratabazi yuko atari we, baratababyikuyemo bazi yuko atari Yannick, bari baje kureba bazi ko arundi. Nka kuri Nyambo yabyisizemo, muziko Nyambo ashyiramo ibintu by'ubwenge bwinshi, nka kuri yabyisizemo avuga ko atari Yannick, bishobora kurangira bahise babivamo bagataha ntawe babonye, kandi bagataha bavuga ati nta nubwo ari we. Ikindi kandi wibuke yuko na Bijobija niyo bamubona, Bijobija nawe yabasobanurira nyine uko babonye uwo Yannick, nta makuru amufiteho. Bijobija ntabwo azi yuko bariya noneho Chris na Nyambo ntabwo bazi ko ari yashimuswe, nibura ngo bamenye ko bari bamuhohoteye. Bijobija ashobora kubabwira ko ari umuntu yateye mu muhanda nyine, kwa kundi yivugira ngo ni ikintu nateye hano mu muhanda nyine kimeze gutya kiki, kuriya nyine yivugira Bijobija, bikarangira ibintu byose bisubiye iwandabaga. Nahinze ko filime igiye kuturyohera, none ndabona bigenze ukundi kuntu. Ikintu kintangaje, urabona ko kasha ni umwe mu bantu n'ubundi b'abagome, musanzwe muzi ko agira ubugome. Twagiye kubona tubona uriya mumama nawe ukuntu yangaga Yannick, kumbe nawe ni mama kasha. Mubona n'ibintu uriya mumama yikora, kumbe nawe nyine imico ye ni nk'iya kasha. Gusa umubyeyi wabo w'umugabo ni umubyeyi mwiza, papa wabo ni umubyeyi mwiza, ariko se mana yanjye, ibi bintu biragenda bite noneho ko bihise binera ubwoba umutima wari uvuyemo? Nibona kasha ahinguka hafi ya Yannick, nari nanjye ntekereza ati birakemutse, mpita mbona kasha arahingutse hafi yaho Yannick ari gucururiza ibisheke. Ese mana yanjye, ibi bintu biri bugende bite? Gusa Imana idufashe, kasha nawe nk'uko yaje hariya, yahaje atazi yuko bari kumushakisha, yahaje atazi ko nabo bahaje. Imana ikadufasha, kasha kamubona mu gihe bari kuganira barana, bo bakaba barahingutse, na kasha wenda bakamusanga bose bari kumwe, ibyo byo byaba byiza kurushaho. Ariko kasha atongeye gushimuta Yannick ngo bari ababe bagende busamugure basubire mu mujyi wa Kigali, byatubabaza cyane, kandi twakumva nyine ari ibintu bitubabaje cyane. Imana idufashe, kasha ntamubone cyangwa se ndamubona amugumane we baganira gake. Ise wa kasha aje agiye kubereka aho umuhungu acuriza ibisheke, azabasange nibura pe. Ibintu wenda niho twabona yuko ibintu bigiye kumera neza. Ariko njye nkimara kubona kasha ahinguka hafi ya Yannick, misengira ubwoba pe, misengira ubwoba burenze, kandi n'ubu ngubu mfite ubwoba nibaza ese biri bugende bite. Ntabwo ari umugambanire se akongera akamushimuta akamujyana? Mana dufashe, udufashe Nyambo ave hari yabonanye na Yannick, udufashe Chris ave hari yabonye Yannick. Ibintu by'ibindi by'amasaha bijye kurwane n'ubundi amasaha yo, amafaranga y'amasaha ari yo bari abana yabaha kuntu, kuko bari bafite amafaranga. Ariko Yannick Nyambo ave hari yamenye ko ari we, kuko murabona Nyambo ni umuntu nyine utajya upfa kwemera icyo abonye cyose, nibura atazi ko koko uwo Yannick ari we Yannick koko bari bari gushaka. Devu tugarutse none kuri Devu, abantu benshi bagiye bandika muri comment bavuga ngo Devu agaruke mu kazi, Devu agaruke mu kazi, papa Yannick amufashe Devu agaruke mu kazi. Ariko murabona yuko byakomeje kugorana, za code mama Yannick yabashyizemo urabona yuko byizabagiyemo. Ese nimba Yves na CEO we, ubwo ndavuga Bobo, baje imbere ya papa Yannick ntibagire ikintu bavuga bakabihishira? Ibi bintu byo ntabwo mbona ko ari ikibazo. Ese Yves nimba ubona yuko Bobo byamuteye ubwoba, we kuki utabivuze? Urumva icyo kinyuma mugiye guhimba cyo kuvuga ngo amafaranga ngo ari kuri konti ya Yannick kugira ngo bigendute, kugira ngo icyo kinyuma rero kizabagora kugira ngo muzakikuremo. Urabona yuko papa Yannick ni umuntu uri serie, kugira ngo umubeshye nyuma azakuvumbure bizabantu ibibazo cyane kandi birenze. Kandi ndabereka ko business ni business, n'urukundo n'urukundo, famiye ni famiye. Icyo rero ni ikintu nanone mvuga yuko mwari kuvugisha ukuri, ariko wenda hari impamvu mwabihishe. Ni mugende muhasoringa ibyibazo byanyu mu Rwanda nabyo, ariko mwanze no kuvuga yuko Devu yavuye musha. Gusa muri abana babi, iyo muvuga yuko Devu banamwirukanye nibura koko, nategereje ngo numve ko muvuga ako kantu, nibura numve mukavuze, ariko byanze nta kuntu yeze muvuga. Gusa namwe muri abana babi, mana yanjye kasha mumbabarire, nabe abonye Yannick mumbabarire, atambuke kuri Yannick ari kuri phone, nibura sana mubone cyangwa ngo bavugane, kuko murabizi Yannick ntabwo azi
kasha kubera Yannick yari bagiwe ariko mana mfashe kasha nabone Yannick kuko yakongera kamushimuta kandi yongiye kumushimuta ibintu byeta biba bibi filme yahita igera handi hano nyine yahita ituma abantu twese twumva tubabaye cyane Imana idufashe kasha munyure ko burangiye ndamubonye mitangira ubwoba numva umutima wende ubuvamo Imana idufashe pe Imana idufashe navemo kasha nibura Imana idufashe Imana idufashe kasha namubone akomeze ivanze kuvugisha ukuri wowe na Bobo mani mwanze kuvugisha ukuri mwanze no kuvugira mugenzi wanyu Dave ngo muvuge ko yanirukanwe mani aho ngaho namwe mukoze ibintu bitari byiza cyane iyo munavugira Dave mukavuga ko yirukanwe nibura ibintu bikagenda neza yore kamba yani just remind this is my heart ikaba ari filme nziza cyane ikunzwe n'abatari bakeya iyi ngi ikaba ari imwe muri filme zikunzwe n'abantu benshi cyane abantu bari mu cyo cyose tandukanye amajepa amajyaruguru y'ingere z'uburasirazuba mu gihe bakigana ndetse n'aba diaspora mwese turabasuje cyane tukubwira ngo kora subscribe share like comment kuri Debate Festival kugira ngo ibintu bigende neza cyane ngende GM MG Justin Mindy